Rosa Marcos. Turatugamba twawe ntabwo nushaka umuntu mukuru agira ibanga. Papa wawe naze ntabwo nshaka kongera kumubwira buri kimwe cyose kiba cyabereye aha ngaha. Kandi uncle wawe naze musongeye kubibwira so ntabwo mbishaka ngavayo uryama. Kindire uzongeye kunkota ku koga kandi ajya mu mukuru. Yambarishijwe niko kazi koko ako niko wahisemo none se uyu munsi kuva mu gitondo wiriwe wari uyoboye ko uyu munsi ariwo uri kose wese natuje none se ubundi uri ikiragira ndakubaza uri ikiragira se kukinga ntabwo ujya uvuga urayoza cyangwa uyoza Ihangane. Ahubwo se ko banyatse n'amatora ngo yangirire neza.